channel ya YouTube muri kumwe n'umuvugabutumwa Goreti Muhongerwa. Nejejwe n'Imana uyu munsi bongeye kumpa umwanya wo kugira ngo tuvuge ijambo ryayo. Reka tubaze gusenga Imana. Uwiteka Mana yacu, ndakubashye umwanya mwiza nk'uyu wongeye kumpa. Mana, ndagusaba kugira ngo uzubane nanjye no kuvuga ibyanjye, ahubwo mvuge mbwirijwe nawe, kugira ngo ijambo ryawe rigire umumaro mu bari kurikira bose kuri iyi channel, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Bazaniye ijambo rero ifite umutwe uvuga ngo gutegereza Uwiteka Imana. Gutegereza Uwiteka. Hari igihe ushobora gutegereza umuntu mugenzi wawe mwahanye gahunda, ukagira aho umutegerereza. N'Imana rero tugira aho tuyitegerereza. Imana tuyitegerereza mu ijambo ryayo, ndetse tukayitegerereza ku musozi w'amasengesho, aho tuba turi imbere yayo dusenga, dutegereje kwidusubiza. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma turarisanga muri Yesaya ibice 40 guhera ku murongo wa 27 kugeza ku wa 31. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yewe Yakobo, Isirayeli, niki gituma wiganira ukavuga uti Uwiteka ntareba inzira zanjye, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? Mbese ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, ntirambirwa ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka. Niyo iha intege abarambiwe, kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose. Ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya. Bazatumbagira mu kirere bagurukishe amababa nk'ibisiga. Baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Abo ni abategereza Uwiteka Imana. 27 hatubwiye ngo yewe Yakobo, Isirayeli, ni iki gituma wiganira ukavuga uti Uwiteka ntareba inzira zanjye, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? Uwo ni wa muntu wananiwe gutegereza, wa muntu wanamutse, watangiye gucika intege. Hari abantu benshi bamaze kurambirwa, bava mu by'Imana kubera kunanirwa gutegereza. Yarasenze, azamura icyifuzo cy'imbere y'Uwiteka Imana, ariko ananiwe gutegereza. Benshi bavuye mu byizerwa kubera iyo mpamvu. Nta kwihangana afite muri we, nta kwizera afite muri we. Ariko umuntu utegereza, uwo niwe ugaragaza ko yizeye Uwiteka Imana. Gutegereza ni ikimenyetso kigaragaza ko umuntu afite kwizera. Gutegereza ni ikimenyetso nanone kigaragaza ko umuntu afite kwihangana. Umuntu utihangana ntashobora gutegereza. Umuntu udafite kwizera muri we ntashobora gutegereza. Ariko umuntu utegereza Uwiteka Imana aba afite kwizera muri we, kandi aba afite impano yo kwihangana. Icyo nicyo nifuriza umuntu wese umurikiranye kuri iyi channel ya YouTube yumva ubu butumwa bwiza. Ndakwifuriza gutegereza Imana, nturambirwe ngo ubivemo. Niba warasenze Imana ugasenga Imana ngo iguhe akazi, tegereza wibivamo Imana itaragusubiza. Imana ntabwo ijya ibeshya. Iyo yagusezeranije no gusohoza irasohoza. Urasenga ikagusubiza. Imana iravuga ngo dusabe tuzahabwa. Muri Matayo niko hatubwira, dushake tuzabona, dukomanye tuzakingurirwa. Kuko usabye ahabwa, n'ushatse abona. Rero urasabwa gutegereza, kuko iyasezeranije ari yo kwizera. Nutegereza mu ijambo ry'Imana, ukizera icyo ijambo ry'Imana rikubwira ko ari ukuri, Imana izagusubiza. Uzabona ukuboko kw'Imana. Ariko abantu bananiwe gutegereza. Imana ntabwo igirambirwa nk'uko abana b'abantu turambirwa. Imana nubwo wayisaba inshuro zingahe, ntabwo igirambirwa. Wicika intege rero ngo urambirwe ubivemo, uvuge ngo kuko nsenze igihe kikaba kibaye kirekire ntarabona icyo nsaba Imana, mbivuyemo. Utangire kwicira inzira. Oya, shikama mu byizerwa, shikama mu byasezeranijwe, ari byo ijambo ry'Imana. Shikama mu ijambo ry'Imana ubikomereho, aho bari gutegerereza Imana. Komeza usenge Imana, uyititirize, we kurambirwa. Usenge wizeye ko igihe cyawe nikigera Imana izagusubiza. Ngo abategereza Uwiteka ngo nta bazasubizwamo imbaraga. Abasore b'imigenda babasha kugenda bakaruha. Abasore rwose babasha kunanirwa,
ariko umuntu utegereza Uwiteka Imana ntazigera ananirwa n'umunsi n'umwe, ntazigera acogora. Uwiteka Imana aramukomeza akamugwiriza imbaraga z'umutima, umutima we ntunyeganyega. Tegereza Uwiteka Imana ukomere kandi uhumure. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana nanone riri muri Zaburi ya 27 umurongo wa 14, naho hatwereka ko ugomba gutegereza Imana ukomeye umutima. Dusome ijambo ry'Imana 27 umurongo wa 14. Haratubwira ngo tegereza Uwiteka, komera umutima wawe uhumure, ujye utegereza Uwiteka. Tegereza Uwiteka ukomere mu mutima wawe uhumure, ujye utegereza Uwiteka. Tegereza Imana, ntukagire ikindi utegereza. Tegereza gutabarwa n'Uwiteka Imana. Imana ni Imana isubiza. Niba warashatse ukaba umaze imyaka 3 4 utarabona urubyaro cyangwa inarenga niyo yaba 10, tegereza Uwiteka Imana, wirambirwa. Tegereza kuri uwo musozi w'amasengesho, komeza wizere ijambo ry'Imana, wizere ibyasezeranijwe n'Uwiteka Imana, wiva mu byizerwa, ahubwo komeza ushikame mu cy'Imana yasezeranije. Utegereze utarambiwe, utegereze ufite kwizera. Igihe nikigera, isaha y'Imana nigera, urabona gutabara guturuka ku Uwiteka Imana. Imana ntabwo ari umwana w'umuntu bibeshye, ibyo yavuze no kubikora irabikora. Rero turasabwa gutegereza Imana. Tegereza Imana. Wategereza umwana w'umuntu akaguhemukira, umuntu yagutenguha aho mwasezeranye ko muri buhurire, ukahamutegerereza nyamara ntumubone. Ariko Imana wayitegereje ntabwo ijya imukoza isoni, ntabwo ariko bizaba. Zaburi ya 25 umurongo wa 3 haratubwira ngo siko bizaba mu bamutegereza, ntabwo bazakorwa n'isoni, ngo keretse avuye mu masezerano nta mpamvu. Mwene data wo nkurikirana, wumva ubutumwa bwiza, ndagusaba kugira ngo ntukave mu masezerano y'Imana. Amasezerano y'Imana ni ijambo ry'Imana tubabwiriza, ni ijambo ry'Imana usoma muri Bibiliya. Ugomba kuryizera ukamenya ngo iyasezeranije niyo kwizerwa. Nutegereza Uwiteka Imana ntabwo uzigera ukorwa n'isoni. Nta muntu wategereje Imana ukorwa n'isoni. Imana iramusubiza. Shikama rero ugume mu birindiro, komeza utegereza Imana wizeye, usenge wo kurambirwa, wicika intege. Amajwi yose y'urucantege ashaka kuguca intege, ashaka kukunamura mu kwizera, ahubwo wikomeze ku Uwiteka Imana. Ikomeze kuko Imana yavuganye nawe, ikomeze ku ijambo ry'Imana, ikomeze kugusenga Imana ufite kwizera, ufite ibyiringiro bihamye, wizeye ko Imana igihe nikigera izagusubiza. Tegereza Uwiteka Imana, kuko Imana ni Imana idahemuka. Abantu bahemuka, ariko Imana ntabwo igihemuka. Niba uri umushomeri ukaba umazemo igihe kirekire, wicika intege mwene data ngo utangire kwiganyira, uvuga ute se ko nsenze igihe kirekire, iyi Imana igihe nayisengeye kuki itansubiza? Imana ikorera ku isaha. Igihe yateguye, igihe yagennye cyo kugira ngo igusubize, nikigera izagusubiza. Tegereza wihanganye, wicika intege, wibivamo, wirambirwa. Shikama, komera umutima wawe, nukomere, uhumure, wikwemerera ubwoba bwa Satani ko bugutaha, gutangire wihebe. Kuko iyo ubwoba bwamaze kwinjira mu muntu, burya aba yamaze gutsindwa. Ntabwo rero nkwifuriza ko watsindwa, ndifuza ko watsinda. Icyo usaba Imana ugategereza kugeza ukibonye. Wibivamo rero, intsinzi yawe irahari. Nukomeza kwikomeza ku Uwiteka Imana, nukomeza gutegereza Imana wizeye, nukomeza gushikama mu ijambo ry'Imana, ukaryizera, ukamenya ko Imana yasezeranije ariyo kwizerwa, izagusubiza. Imana izagusubiza. Komera rero ushikame mwene data, wicika intege. Turi mu bihe bikomeye binamuye, benshi bamaze kubivamo, benshi bararambiwe, bavuye mu gakiza, agakiza bagafashije hasi, barambiwe, bagiye kwicira inzira, bizeye ibitari Imana. Ariko wowe nyumva uyu munsi ukaba ugiriwe ubuntu bwo kuba ugihagaze mu gakiza, komerera muri ka gakiza wahawe n'Uwiteka Imana. Shikama, Imana ntabwo izagutererana. Shikama mwene data, ntabwo uzakorwa n'isoni. Jambo ryatubwiye ngo siko bizaba kuba mutegereza, ntabwo bazakorwa n'isoni, keretse abava mu masezerano nta mpamvu. Imana yacu ni nziza. Imana ni Imana yumva gusenga. Imana ni Imana isubiriza igihe. Isaha yayo iyo yageze iragusubiza. Urasabwa gutegereza. Tegereza Imana. Niba hari icyo washyize imbere yayo ukayisaba,
tegereza izagusubiza, ntabwo izananirwa kugusubiza. Wibivamo, winamuka, wicika intege, ikomeze ku Uwiteka Imana, ikomeze ku byasezeranijwe n'Uwiteka Imana. Shikama mu byizerwa, komeza usenga Imana wicika intege. Imana iraje gutabara vuba aha ngaha. Wireba ku bihe duhagazemo, wirebe ku bibazo urimo gucamo ngo bitangire bikunamure, utangire wibaze ngo biragenda bite. Wowe tumbira ijuru, tumbira Imana. Imana ni Imana itajya inanirwa. Imana dusenga ni Imana ifite imbaraga zikora ibyo abana b'abantu badashobora gukora. Ni Imana ishobora gukora ibyakunaniye. Ni Imana ishobora kugukorera ibirenze ibyo wowe uyisaba. Yizere rero, shikama muri yo, komeza utegereze wihanganye, urabona ukuboko k'Uwiteka Imana. Musoza ubutumwa bwanjye rero, ndagusabira wowe unteze amatwi, wowe uzakurikirana ubutumwa kuri iyi channel, ujye wiga gutegereza Uwiteka Imana. Wowe warurambiwe ugiye kubivamo, ndagusubizamo imbaraga, ndakubwira ngo Uwiteka Imana umuremyi wawe ntabwo igirambirwa, ntabwo irambirwa ngo kuko uyisenga inshuro nyinshi. Oya, komeza usenge kuri uwo musozi w'amasengesho, aba ari uyitegerereza, urabona kugira neza kwayo. Jya mu ijambo ry'Imana rigusubizamo ibyiringiro, wizere icyo Imana yasezeranije mu ijambo ryayo. Wo kubivamo urabona gukora kw'Imana. Komera ushikame, humura, umutima wawe nukomere, ushikame niko ijambo ry'Imana ryavuze. Ukomeze utegereze, isaha y'Imana nigera urasubizwa. Reka dusengane Imana. Uwiteka Mana n'ububasha n'ubushobozi bwose, ndagushimye ko ushoboje kuvuga ijambo ryawe nk'uko warimpaye. Nsengeye buri umwe wese rero uzumva ubutumwa kuri iyi video, ndagusaba Uwiteka Imana isumba byose, kugira ngo uwari urambiwe, wari ucitse intege, amaze gushaka kubishingukamo, wongere umwongereremo imbaraga. Ijambo ryawe ryambwiye ngo ni wowe uha intege abarambiwe, wongereramo imbaraga abacitse intege. Reka uwari ucitse intege Mana isumba byose yongererwa imbaraga. Umuntu wari usenze igihe kirekire nyamara akaba atarabona icyo yasabaga, Mwami ndagusaba kugira ngo wongere umukomeze, umwongerere kukwizera, murinde kuva mu byizerwa, muhe gushika amategereze yihanganye, kugeza Mana isumba byose abonye gukora kwawe, abonye ineza yawe, maze umunsi umwe azahagarara gushima kuko yabashije kugutegereza. Ntabwo ariko bizaba, abo gutegereza ntawe uzakorwa n'isoni. Yuduha kugutegereza Mana isumba byose, kwihanganye, tugutegerereze mu ijambo ryawe, tugutegerereze ku musozi w'amasengesho, dukomeze gusenga tudasiba, tugutitirize Mana isumba byose, nk'uko wa mupfakazi yatitirije wa mucamanza utarubahaga Imana ntiyubahe n'abantu, ariko kuko yamutitirije yageze aho aramurengera. Natwe rero Mana ndagusaba kugira ngo udukomereze Mana isumba byose kukwizera, dukomeze kugutegereza dushikamye mu ijambo ryawe, twiringiye ko igihe nikigera uzadusubiza. Urakoze Mana isumba byose, umugisha buri umwe wese umurikirana kuri iyi channel ya YouTube. Mana isumba byose, Mwami abarambiwe bose ubasubizemo imbaraga, kandi uhure no kwifuza kw'imitima yabo, ubasubize icyubahiro n'ishimwe bikomeze kuba ibyawe. Urakoze mu izina rya Yesu senze.